bakozi bacu bakozi no TV Rwanda online mwaramutse mute umwanya wanyunze imana evolize vo ibisanzwe umunsi rwenge kugezaho indi nkuru ni nkuru bacha ba kuti wiriye muri iki gihe ariko no kubategurira ko mu misiri imbere turaba twije n'undi mu gihe cy'unamo arabura ukwezi umwengira ngo n'igice no kugira ngo bamwe mutaje kwitegura abaza kuduhuhamya ko ni mu buzima mutwihera noneho mu gihe cy'unamo ariko muri ya gahunda kugezaho inkuru zifite ubyeze dukoraho n'icyo zatwigisha tugira amasomo tuvanamo ndetse ni nama dukuramo icyo gusaba ni ugukora subscribe niba utarayikora ugashenga n'ibiganiro byacu ukatugira n'inama muri comment murakoze cyane inkuru yacu reteye itya ni umwana w'umuhanzi arazwi ndabwita umwana yakoreye yabaye umumama ariko iyi nkuru yenze kuba ari abana ni umumama ubyaye yitwa Tonzi. Tonzi muramuzi ni umuhanzi uzwi cyane unakomeye mu bahanzi b'abanyarwanda kazi. Tonzi rero n'abantu bavindi imwe buriya ntubone ameze kuri ari umuntu ufite aho yigejeje ugire ngo ntiyavuye kure buryo Imana ntahita kuri umuntu. Dusubire inyuma cyane muri Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ubwo mu Rwanda hatangiye Jenoside yakorwaga Abatutsi. Imiryango myinshi yagiye ikorwaho nyine n'umuryango wa Tonzi rero nawo ntabwo wasigaye ariko noneho biba ikintu giteye ubwoba muri ubu buryo buriya Tonzi mama wishwe na se umubyara ise umubyara biti byagenze gute ubwo nyine Jenoside yabaga yakorwaga Abatutsi na kane ise w'abana nawe yagiye mu bitero nyine bica abantu n'iki ariko kuko yarafite umugore w'umututsikazi aravuga ati ngomba kwica abandi ariko nawe nagize gute nabanje kumwikiza ko n'umwanzi kimwe n'abantu muzi ko Abatutsi bajya babita abantu ni abanzi b'u Rwanda babitaga inyenzi n'ibindi ntashaka gusubiramo ntabwo aribyo inkuru yacu igamije noneho ise bwite rwose abo bana araza mu maso y'abana n'abandi bantu bari aho ngaho afata nyina aramwica urupfu rubi kandi rubi cyane rubi cyane ntabwo ninjiramo n'ibyo byose uko byagenze ahubwo ndahita nigarukira noho inyuma aho Jenoside yakorewe Abatutsi aho yagarikiwe imaze guhagarikwa ise nawe yaje gufatwa kimwe n'abandi yarafashwe kugira ngo aryozwe ibyaha yakoze nyine arafungwa amaze gufungwa nibwo abo bana nabo bageze akaga gakomeye cyane imiryango yo kwase imiryango aho ise avuka abana iba itaje kubaterana ati mwabyana mwe mwanyenzi mwe mwaki mwebwe umuryango wo kwanya ko wadufungishirije umwana bavuga nyine se wabatonze abana barashwiragira noneho bajya kwa ba nyirakuru ubyara nyina na ba nyirami bati tonete mugende mwantera hamwe iso yatwiciye umukobwa abana bahera mu kera hagati ibintu biba bibi ariko burya nibyo bagoraga ko Imana ntahita kura abantu abana Imana yakomeje kubafasha bafasha n'abandi bantu abana barakura kugeze aho bageze ahangaha n'abantu biyubashye bafite icyo bagezeho biyubatse mu buryo bufatika urugero nagoraga nyine n'urw'uwo mumama wari umwana Tonzi nyine umumama mwiza cyane ufite n'imyinshi yagezeho ntabwo ushaka kubyinjiramo cyane yari nk'urufunzo nagoraga nyine ko dushaka ko mu kwa kane mu gihe cy'icyunamo tuzabagezaho inkuru ziri muri ubwo buryo ariko si ni inkuru gusa ahubwo isomo wakoramo ni irihe ntabwo ni umuvugabutumwa si n'umuvugabutumwa ariko burya ntaho Imana itavana umuntu ikuvana mu busa ikagushyira mu kintu gifatika ikakwicaza hagati hamwe n'ibikomangoma niko bajya bavuga ubundi ikintu cya mbere ni ukwiyakira ugatwazwa bati intambara ndimo iyo yose iyi ntambara izarangira nanjye ngere ku byo abandi bagezeho kubona naciye muri ibindi kurangiza ibyago ibi n'ibi ntagomba guheranwa nabyo aho ngomba gutwaza nkatwazanya kugira ngo ngire icyo ngeraho niyo abantu bagutererana niyo bene wanyu bakwiragize n'abajya gute ariko bati njyewe mpamya n'imana yanjye ko nzaho mpamyanya n'imana yanjye ko icyatumye indema kirahari kandi kigomba gusohoka cyangwa se gusohozwa cyangwa se gusohora jya numva barakora bivuga kwinshi nta mpamvu yo kwiheba niba ufite ibibazo runaka wikwiheba niba uri mu byago ibi n'ibi wikwiheba fa kuba ugihumeka
Imana yawe irakuzi icyo uzaba cyo kirahari ahubwo twaza giharanire kishobora kugeraho kandi uzakigeraho. Icyo ngusaba ni ukora subscribe, like ndetse na share. Inkuru zacu zivuga ngo nuko ari inkuru gusa ziri aho ngaho wenda igakora ku mutima ukumva ngo ndetse ku byagenze, ariko ikintu cyane cyo dushaka no kuvuga ngo ubuzima turimo tubugenze gute tuhinde gute ku buryo byibura baba bwiza tukongera tukagira icyanga cy'ubuzima. Uri ama stress ariho ibyo byose biri ariko turashaka twebwe imisiyo yacu dufite niyo kugira ngo abantu bongere biyumve ko bari abantu tube mu isi ituryoheye, tube mu isi turi abantu twumva turyoheye kabisa nta bintu by'intonganye bya buri kanya intugunda za buri kanya ubuzima buturyohere. Ndabakunda cyane, subscribe, like and share. Ninzeyimana Evode Zevo.